maze n'umubyeyi nakubwiye ko nkunda gutarama nkanaganira ibaraye ibiganiro iyi nayo nayishima urakagira imana nkunda kukunda kuganira rwose iyi ngiyi irahagije nayo ibiganiro ariko ntabwo nasoma ku nzoga y'umubyeyi nubwo yamuha uburenganzira mutabinyemere sinabikora mubyeyi ntabwo nasoma kuri inzoga batampaye uburenganzira ababyeyi bose bataramiye ahangaha aha murakoze cyane uyu mugabo mureba araza kuza kuyisomaho kuko ngenda cyane mutoya nawe urabona ko nduta kandi umutaha rubure kumwe mu gitaramo gitondo gitangaje ngo n'umubyeyi ni n'urugendo intwari yewe amashyiri bagomba bashyirwa gitsinda yishyura amashyiri menshi cyane rwose kari utambwira ukomeza mu gitaramo nanjye ndaza nzishyire mu zindi ariko nje nitwa indengero barwanye ndi umugunguzi w'isonga mparangira imiganza yongereza ibona uwanga urwandeka banyita inkubito nagira ngo mumpungire nze guhera ku mahamba ndaza gucukiriza ku mazina yiwe ndahita njya mbere kandi ntatinze ngwino ngabo kandi kandagira nkabigerera nyiragorwaka nihira uhimba kabuze imbunda nkunda abagenzi agatanga inganji rugina rw'amarere rwa muza y'amabere maremare amaribore isabye amahondo ku mubiri turyina manamare ngwino gitare gitaramanye na perezida kumurwa icyo ndayikunda incamigwa inkarugira dore iyo nkari yabambitse ibitako bayihaye n'ibitambiro zitahaye akaneza ku isoko mbese ko yakabuwe n'ishami kamanura amabendera ya babiri igisumbiri yo ku ruyenzi nyarubuga zirata ngo dore iyo nka ya nkoronko ntiyakomye inkoro hasi n'ururi byari imihindagano zirimo n'intubu gicurwa n'ingori kuzuzwa n'inyundo ngagwe rw'umucoza rukika mpunzi kw'amabuka ya rukinga mubegera ishyamba mugabo utema ku mwangiro w'ishyamba urampera umwana gahuri nanjye nzaguha umuhondo w'inka gitera utebeza mu niyo y'imyukwezi ku banduye y'ibyarira rwiyamira dore ikiziranga zirahinduye rangambira ziba n'icyaka kayinyambo kundiwe n'ikirere igahora yizihiwe n'ikire zikaziwukira ikizina cyo ikarango kibera inka ikitwa imana yaremye perezida zirimo inka nziza zigana zigiriza umusare wasetse ukabirije inyambo ziba kwa rukaka ngo zageze ku Kacyiru ziseseranye ku muhima wa Kigali bemere ko hari za rukanika n'umwisi ubuze urwamo umutwara yaje kuzakira umukinzi ntiyazikerereza zihabwa icyubahiro mu muhima wa Kigali umwana by'umukuru kigize getereka imfizi ijyana inganja zita inyamibwa zirizihira zirimo rwema urwirungu rw'umugoroba urw'uruhe rurembereza rutukuza amaso rugataha imbere mu mbungiramihigo njye nkunda we mundi ndinde amadeni igaragaza bigwe rusetse myugari ni n'umutakinca w'intambara ni umunyana w'irera amatu n'intongoraho urugambo rureshya nk'icyami nka cyamenda cyanjyana icyami cyama narindiri nk'umubunda biheko bizima dore mihogo na musengo zirere urumva amanywa zikutse urugomero mumpawe nkunda magana imbizi nkunda musengo yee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 e
gucukiriza ku mazina yazo batagira ngo n'indirimbo zazo gusa maze nkazitusa ngira nti zirimo zamenaga rutinyimba z'urutegoro bibera ubangurira miniho n'indozo mu rundi andamirwa na rubanda mu ruhanga rwa kigali babibindurwa mu rwa makondo ya ruganza narandaga gushanguruka barahama mu biriyo n'uwasanze bagarahora n'abawumvisha inkuba zesa ntabasigaye mu biraro baragame dututera mbonye barakorana kwikeza ndi muzi turuta kwisanga ya musangiza marikamba ni ruzindaza mugaba iratera ntibagarure iracumitisha amatwi amahema gatukura batuvuga isana rwabugira umubiri nasamura muzi isana wa mwami w'agara ibihugu imyiyosa ni kirazi ikumira mu kirenga nyamaterwa kibi batihamagara rugagaza nzu rwa mugamakombe nawe kira rwana bize urugero rw'ingabo ze zirimo rwogesha amakuru wumva ko zitaka bakihamagara izigenda imbere ntimuhamagara rugagaza bahamagara rugagaza ingingo zirimo zigenda
imbere igenda imbere yiga abandi kazi bashoreza iyo cy'umuhanga urcyaza imihimba akabwo kwa muhimba umva rugaga bativuga na rutete yari utataro hari umubiri yari ubanga rubari mbapfu yari rubabaza n'uwimbura yari rubanda aho mukwimbuga abahungu baje kuyiharamba basangira hashya bandi yari bakuye mu kwenye ndiye bakubita urwa yatengiye ku rugarisa nk'inyoka zagize urukundi bana n'inkuba n'inkinga mu biri y'iremera no gira inyumba yarayikoroye amashinka mwakabyaramo ese mubyeyi ntutse cyangwa nkomeze mvuge amasahari guhuza imyambi maze rero unkundire nta n'umuyo y'inka nshimira kandi mwakira inkwinka mwakabyaramo urakagira imana urakoze cyane gasana ubwatsi bwazo urakagira imana ndagashimye ndagashyira imbere y'imbavu ariko reka nshimire umubyeyi nagiye ngira nubwo yategiye kurugugariza nk'inyo zagira urukundo iyo nkibana n'inkuba n'inkinga mu biri y'iremera rugira inyundo yarayigoro yongera mu rwanda rutari negeranya ntiribagiza nyiraze kwirya neza umubyeyi nkunda kuganira cyane ndaje kutuganira ahanyuma umpeshe n'umugisha urakagira imana maze rero mu biganiro byanjye ntakunda gutarama cyane aka ndagakunda byimazeyo ariko kandi ni ingano yanjye umpaye iki ngiki kingana gutya nicyo cyanzamura nkagera ku ntera nk'iyo mugezeho iki ni icy'ababyeyi ariko nayo maze rero mubyeyi nakubwiye ko nkunda gutarama nkunaganira niba hari ibiganiro iyi nayo nayishima urakagira imana nkunda kukunda kuganira rwose iyi ngiyi irahagije nayo ibiganiro ariko ntabwo nasoma ku nzoga y'umubyeyi nubwo yamuha uburenganzira mutabinyemere sinabikora mubyeyi ntabwo nasoma kuri inzoga batampaye uburenganzira ababyeyi bose bataramiye ahangaha aha murakoze cyane uyu mugabo mureba araza kuza kuyisomaho kuko ngenda cyane mutoya nawe urabona ko aruta kandi umutaye rumuri kumwe mu gitaramo gitondo gitangaje ngo ni umubyeyi ni n'urugendo intwari niyo mpamashyiri bagomba bashyirwa gitsinda yishyura amashyiri menshi cyane rwose kari ukambwira ukomeze mu gitaramo nanjye ndaza nzishyire mu zindi ariko nje nitwa indengero barwanya ndi umugunguzi w'isonga mparangira imiganza yungiriza ibona uwanga urwandeka banyita inkubito y'abato ndavuga utekanye mu muryango mwiza umuryango w'imfura umuryango wahawe umuremyi w'isoni nagira ngo mbere na mbere mubanze mushimire abashyitsi bacu kuko bamaze kugera mu byicaro byabo kandi bahageze mu gihe gikwiye hanyuma rero mubyeyi rutabana ku ruhembe rw'umuryango umuryango wa rwarinda nagira ngo nawe nongere mushimire hamwe n'umuryango wacu nagira ngo duhuze ibiganza twishime twese muri iki gitondo murakoze cyane abashyitsi b'imena bakomeye twari kwakira n'imwebwe udahemuka nagira ngo kandi mbatangarize yuko muri kumwe n'abakozi b'imana korari ihumure nsaba perezida wayo umuyobozi wa gahunda mana umuhagarare uruhanga rw'uruhembo ari mu rwanyu nagira ngo munkundire mugere imbere mubakire kugira ngo barusheho kunezerwa mu gitaramo cyacu murakoze kuza umutahira tv